Sekiguri, mu mwanya wanjye. Meze bite? Meze bite? Shari, sawa, ni sawa. Sha, wenda ndabona umujyi warakubanye ubuki, dore wifitiye agahuma. Ubuki se sha, nanjye ko ari umuntu uba wandobesheje, nanjye ndebe ko nabona ibirayi byakirwa. Ukabona ufite na moto nshyashya ko mwana, buriya wazigerageje ukanandobesha byibuze umunsi umwe, mwana. Ariko wowe, ukuntu wowe nkubona, hari amagare abiri mfite mu rugo, ngiye kuzakurobeshamo rimwe. Oya, ntabwo nca none igare warirobo, igare rizamuka umusozi? None se sha, igare ryo urarizi? Mwana. Oya, va muri ibyo ngibyo, va muri ibyo ngibyo, va muri ibyo ngibyo kabisa. Gusa we nimba wumva wiyaminini, uzifate nimugoroba, gusa umenye ko verisoma yuriye. Umva rero mwana, igihe ibya verisoma kuba yaruye ntacyo njye bintwaye. Ikizima ni uko umpa Suzuki, njye nanjye nkashakaho ibirayi mwana, cyangwa se wirindira n'iby'ejo mwana, cyangwa n'ibya nimugoroba. Gerageza uhite uyima none, ahubwo nishakire. Ubu n'iryari? Saa 4. Njye nimugoroba saa 12 uraza gufata moto yawe, njye amafaranga ndaba nayahize, nayabonye. Ngo rero umuti mwana kinywa. Okay, kamwizere nk'umwana w'iwacu, ariko ntuze kunenga. Ntabwo nagutenguha kimwe. Ubwo ndibuze kureba ubucuti bwawe, ndareba ko utahindutse, dore kuva kera amagufu. Ariko ntiwigeze unyibutsa umubare wa verisoma. Umubare wa verisoma ni 6000 ndaguca, ariko nabwo ni ukuri inshuti yanjye n'umwana twareranywe, navuga ngo reka nawe ujye mu muhanda witwikire, wishakira y'ibirayi. Si wumva se? Va kuri moto, va kuri moto. Ata we. Uyu muhanda urimo amafaranga, genda ukorere ko washaka y'ibirayi. Ibirayi ndagira. Uyu munsi ndakora amafaranga menshi, mwana yanjye we. Niko uyu munsi ndayakorera n'uruzungu ndagasa yebabo. Ese ubu sinihaye n'ibyo ntashoboye? Ndanayizi shisha, ni ubwa mbere ngiye kuri moto. Nshaka akana kaze kansunike, ako buriya ruriya rusaza rwambaye ibigofero si rwo rwansunika neza ra? Muzeyi, musaza, muzeyi. Ah, shyiramo imiyaga unsunikire kuri ino moto tuyigeze hano imbere. Ariko mota, moto yawe ni nzima? Ni nzima, ni nzima. Sunika, sunika mpaye. Va mu nzira, va mu nzira. Z'abasaza. Mpaye. None se mota, nta n'akantu mwana urangurira? Ni fege mwa. Ifege? Wenda. Shaka ifege. Fege mwana. Mpaye, reka nze mbe nguhayeho bibiri. Wumva se? Moto, uri umuntu w'umugabo nk'ubu. Urasa wari uzonda umugore. Wajya wirirwa arasunika abantu ntamwe. Ariko rero reka nkubwire, izere ko utera ishabo. Ah, ishaba. Ubwo utabaye udatera ishabo, uzi amafaranga nawe mvishe moto? 7000. 7. Cyangwa Ishaba ndaritera kabisa. Eh, uriya ni umugenzi buriya. Reka nze mpite njya no kumutwara. Yarokuye. Nizere ariko ko tumutwara. ibintu biragenda neza. Yego. Ariko Mwana. witwa nde? Witwa nde? Kazarukiza. Kazarukiza, kazarukiza. Ubwo nyine uzajya unsunika ahazamuka, nanjye reka gutyo umbona. Aya agomba kuyakorera mpaka. Umva nyine. N'umugore nkamuta. Iyi, umva gutyo umbona. Nzi moto, sinajya ntwara abagenzi ahamanuka gusa. Ndajya ngusunika mu kuzamuka, ariko tugabane. Izo ndajya ntwara. Ndajya nicara ahazamuka honyine. Akira rero, akira, reka ntware uriya Umuntu mugenzi. w'umugabo agenda. Reka ntware uriya mugenzi. Yego sisa, ugiye? Umumotari se wambaye ibirenge? Mbese None? Ibirenge nibyo bigutwara cyane, njye kugutwara. Ahubwo ugiye he? Nyabugogo, Kimisagara, mu mujyi, kuri down town, ugiye? Ndi kubona utangezeyo mota, kanegereza undi. Ndabona n'ubundi abamotari mwabaye benshi. Ariko se no sister, wakicaye kuri iyo moto, urabona ibaye iki koko? Ndetse ahubwo kuko ari amafaranga uyashyira, wazaguze n'utubodaboda basi, si icyabiri. None se ntureba mba ngira ngo ntababaza moto yanjye? Niyo mpamvu uba ubona mba niyambariye ibirenge. Wowe wakambara inkweto zigakubura moto, ubwo urumva waba utari guhomba. Ko n'ubundi mbona yabaye Njyewe reka nkubwire, njyewe mfite inkweto nziza mu rugo. Oya, moto ntabwo turi gusigana, Uretse ntabwo turi nyine gusigana. Banza unyumve, njyewe mfite inkweto nziza mu rugo, ariko kubera yuko iyo nkojeje kuri ruza ruvari njyewe nshya, inkweto yanjye akaba ari ishya. Urumva winseka, ariko mukobwa winseka. Urumva nahise muri gufata umwanzuro, ndavuga nti nzajya motara nambaye ikirenge. Ubwo nimba mpiye nce ku kirenge, inkweto yanjye ari nzima iri mu rugo. Ikirenge mu muhanda ko nabonye banagusuna mota, ntago dusigana, reka ahubwo nikomereze. Ko noneho uyu mugisha wa ya verisoma sintangiye kuyabona, genda kavuna umuheto, ariko ushaka wisubireho. Yewe, reka nyishorere aho n'ubundi ndabona ibyo mu mujyi, ariko se kwiri nibuze kumpitana nayo ra. Yego shefu we, yego shefu we, naje. None se shefu, turajya hera? Ariko ubundi ko wajya wazi ikora sha. Abizi. Ubundi wowe uzi moto ubundi ubu ngubu? Moto se ntayimenye, ahubwo kiri. Hari uwo yumvise bari gusunika mu kanya buriya. Reka reka, bansunika se? Moto barayisunika, ni igare. Neze ko wambaye ibirenge, ubundi wabuze ay'inkweto. Akira, none se ibirenge nibyo bitwara? Njye ntabwo natwara, ubundi wabuze ay'inkweto. Nese boss, ubundi wari ugiye hewe? Amafaranga kuba nayikiwe, ngiye mbaza aho ugiye. Oya, ihangane, gire tugende wa. Gira ahantu ugiye twumvikane. Nese ibirenge nibyo bitwara inkweto? Ibyo bitwara motora? Eh? Njye ntabwo nagutega. Ntabwo natega umuntu wambaye ibirenge rwose, ntabwo Kajya nagutega. kwitwarira uriya w'inyuma iriya. Ntabwo nagutega rwose. Oh my Kajya God. kwitwarira uriya sha. Komeza komeza, ndatega abandi. Nta soni. Abatega abandi nyine. Ugiye he ma? Njyewe ngiye Kimisagara. Ubundi se ubu ngubu urangezayo ko ndeba wambaye n'ibirenge? Oya, ikibazo ntabwo ari ibirenge, ahubwo wicara kuri moto. Nangahe urata? Wicare kuri moto? Eh. Nangahe ndatanga? Kimisagara se uzi aho tugira ntuyazi? Ahubwo se uca ngahe wowe? Kimisagara ni 1500 yonyine. 1500 ni menshi. Ni amafaranga 800 niyo. Kusha 800, muba izi moto tuba tugendaho zinywa amazi. None se aha hirya wowe niho ucira amafaranga Aha hirya se kutagiye n'amarenge? N'amarenge. Nuko nari mvuye muri siporo numva naniwe, nkavuga ati ngo reka ngutege tugende. Oya mwana, gira icyabiri. Kuri 800 yanjye urayemera? Oya, gira icyabiri. Mpamagara undi izahita aza, dore hano ruguru hose baba bahari. Oya, nibyo byo kuvuga ngo uhamagara undi njye ntabwo aribyo nshaka, ahubwo jyewe wumva twaganira neza tugahuza, ariko ni icyabiri ukicara hano kuri moto tukagenda. Katura na nambare kasike tuhite tugenda. Ambara ahubwo icyabiri ukimwe. Katura. Oya, ntabyo gukatura mwana, reka mwana, izi moto mubona ziba zinywa esanse. Nawe ujye umenya yuko amafaranga Funga nyine n'agashuma, ariko ni icyabiri, icaraho tugenda icyabiri. Ya 800 ya. Oya, nta bya 800, niba ari 800 umvire kuri moto, ntabwo moto inywa amazi. Umvire kuri moto. Niba ari 800 uyiveho. Nimba nayo iyo muvuge tuyazana, ariko tugende. Oya mwana, ntabwo, ahubwo mpereza kasike njye kwitwarira uriya muntu uri hariya hepfo. Ya muntu uri hariya hepfo. Icaraho mwana, ni icyabiri tugende. Umva, ariko urampenza, ni umumotari noneho nawe yambaye ibirenge ubu arangezayo. Ariko ndaguhenze, nguhenze ibikisha. Nguhenze. Utagira ngo umufuka w'imyumbati cyangwa ibijumba cyangwa uri Rebera ibi birenge byacu. Kankubwire njye nugomeza no kundakaza. God, bro.